kumbaza ikigiye mamwe arahereye mumenyera ba. None je wafugirije amabone. Naragenze ndabona ubusuko numiwe. Wabonye iki se warwabonye? Uri muntu ki se wo mu rugo rwanjye? Aha ni wasakuza hano. Hanyuma nabonye ufite umunwa cyane. Nyuma y'ibyo nako ikazi kandi ushobora gukora. Uko ndabona inzu yarabaye itongo. Do. Ndebere. Harasahate mba ndi kurera abana kugira ngo batagwa. Kurera abana biroya no kugira umwanda. Mu nzu hari meso. Hanze yo hasa nabi no mu nzu abahasa nabi. Ubwo se wanyemeza uteko mu nzu hasa neza hano hasa nabi. Mese ubu nari kujya ndeka abana bakagwa bakitura hasi. Hanyuma umukobwa mufatanya akazi ari he? Dufatanya? Na mukobwa uba hano haba Lidia na Queen bonyine nanjye. Mora nkora imirimo ngenyine nkaryama saa sita nkabyuka saa. Muri make Queen ni umusazi ama voice note aba yampaye ambwira ibintu byose bibera muri uru rugo. Wibaza ko ntabizi? Byiza. Ko ndundi umwana mwiza. Uko mbona nta kiza ahubwo ufite se. Ehe, mabuja. Nawe ndi umwana mwiza. Habe na gato. Ndi mwiza. Nako ubibona. Umva, ntabwo ndi kuburana nawe ndakubaza uwo muntu ninde. Ninde? Uwo mukobwa mubana hano ninde utari Queen na Lidia? Lidia ni murumuna wanjye Queen ni umushuti wanjye. Wivunika. Hari umukobwa Queen yari yarazanye. Windaya ufite ibiteritere mu mutwe. Yambara inkweto, yambara imyenda igera nka mugabo wakicaye neza abana batubona wambaye ubusa nubwo ari bato. Uwo nguwo rero naramusengeye aragenda. Oya ntabwo ari uwo n'undi. Urampa amakuru ntabwo uri buyame. Uwundi wuhe? Ndakubaza urampa amakuru cyangwa ntabwo uri buyame. Nuse mpamvu ugiye no kubita. Nagukubita. Ndataha nimbuza nibyo kubita kandi mumbeshyera. Bakubeshyera iki se? Ndakubaza nkurikije ibyo numvise. Mbwira nibikibera hano. Njyewe niti nagira n'abantu babuja bikiga. Asa uri gutera andi mbabazi. Asa. Njyewe uriya mukobwa nyirwaga asa n'abagabo ncunga urugo nk'uwikorera. Wowe uzi n'abagabo? Wowe undi ngo ni Queen noneho. Ariko buri uzi Queen icyo ari cyo mu buzima bwanjye wa Queen uri kuvuga nabi. Nta kibazo. Imana yonyine kandi nyisenga ikwereka iyereko. Queen yazanaga abagabo kabajyana mu cyumba cya Lidia. Njya nsenga nkinginga Imana ngo intabarire urugo ntazi nyiraburira kubera Lidia yamfataga neza nkirira n'imishyushyo nkarera abana none umva ibintu utangiye kunika. Abantu barete numvise barasaraye. Mwese ko ariko mba mbigirira kuririmba nkirwa. Eh, bisimbuka ngira ngo uri ikini gisimba cyari gisimbuka gutya. Ngawe bazondi ni igisimba umukobwa mwiza nkanjye utegereje Imana. Cyakoze ufite umunwa pe. Mwese ko ariko ngira ngo narabana na sanza ameze nk'ibibera muri uru rugo. Sino ni mu ndaya ni mu bajura hano nawe rero tukuzana umuhungu. Kwini? Uretse Lidia. Ndagukubita. Noneho nanjye nunaho nkubitanda kwishyura nimburi kuno kumbeshya. Noneho iwe nakasa mutwe. Nye nawe yatera ndengana. Uzi ko kabigaseko nka keza burya. Urongera kuvuga kwini na. Ngamba abana bararizwa. Abana banjye barasara. Nero kanjye kwiterura abana wenda nabare. Narenga handa gushota. Ngagenda suba yibere basi. Reba umutima mwiza ngira ni wo nzira ubusa nakomeza barira. Nagukubita. Ku buryo ubwo butese ufite ayo marira y'ingona yakuvamo. Nta soni. Abana banjye barasaraye ngaho Queen wamufashe ijambo watukanye. Nta soni ufite. Iyi nta kibazo ukomeza undenganye. Nasanze abana bameze nk'ibiragenkirwa mbarera. Indekiranye. Abana banjye ni warabataye uri nyina. Ndaje ndabareza amezi umunani maze yose utaba hano ujuje kuniga no kunyita ingona. None izabahana muhirwa mugira abakozi bo mu rugo gutye. Bose uri kurira he kubona ko nakwitwarira rimwe. Mana wanyijije mu buzima nko kwirirwa bangira nk'ingurube yabo cyangwa imbeba yo mu nzu y'isumbira igi. Nayo barayirya ibifite agaciro ariko njyewe mari kunuka umeze nk'ingona. Ako ubanywe iki? Kuvuga cyane udatsina. Mabuja ngangwe ntunyirukane neza wo kugira ngo njye ukomeze umuti yavayo hano nyirukane. Ura nagukubita ibwo ufite sufite mukakuvamo. Claudine. Claudine, Karen. Wagiye ugenda wihuta ariko. Harya ngo ngukubise wanyishyura. Ndebere ibi nibiki mbona? Mama. Aya ni amazi cyangwa ni urubobi? Biravanze. Kubera iki? Nari ngiye kuhakora. Mamaga ndi gufura ngiye kuhakora. Nyuma y'umwanda iyi nzu nta hantu na hamwe ndi kubona isuku. Umuntu w'umukobwa utagira isuku. Ubwo se wambwira ko uri gukora iki ku buryo hano haza urubobi? Ndi kurera abantu. Mbese akazi kakwanye kenshi niyo mpamvu hano hasa gutya.
uzwe ibintu bitera indwara gusa abana banjye muzambwira ute ko marira neza birirwa mu mwanda ngo bajye bajya hanze wabagize imfungwa rero ko lide yambwiye na queen ngo simwe abasohore hanze ngo izuba ritazajya ribica mu mujyi aho nangira nta buryo uburyo usubize uyu mwanda ntabwo ngushaka zari ikintu hakora vuba vuba kandi ndebera amabase hanze mana yanjye mumva murajagaraye pe yembara namwe buri munsi nanabica umwanda gira vuba uza n'umukubuzo hakore gira vuba wundeba Ce Mwanda na santano nibindi bindi. Ni kuvuga mbese ngo wansize wo nakintu nakintu. None se nkubwire ngo uko nasanze ibintu byarangiritse nkubwire ngo iki? Mbabarira nago bizongera ngo ngiye kuzamyitaho neza. Ibaze ko kuva naze nabuze n'umwanya wo kwinjira mu nzu. Sindinjira mu nzu. Kubintu nasanze tugende mu nzu. Biga ibintu byabereye hangana ni byinshi. Tugende basi. Mba ngifite ibyo kumva pe. Tugende mu nzu nyine ubanze unaruhuke ubundi nkuganirize. Yende. Uhagaze hano bi. Uhagaze hano bi. Nawe ngo duhuriye hano. Uvuye he? Uvuye aho? Nakomeretse. Umva nkubwire. Uzi byabaye cyangwa? Ntabyumva. Uzi kwa mugore yaje. Wa wundi uvuga nk'isatura ngo ni queen ubu byose ajye kubishyira ku mugaragaro. Ndahama hariya. Ndahama. Ubu musiganye na wa mugore wanyu. Cyakora ndi nusubire. None ndagenda ndabigenza gute? Mamahano. Mamahano. Ndi bisho. Nari ngukumbuye ndabareba. Yari ngukumbura mugore siko nari ndyaje. Oyibwe uzu mwanzu yafashe wakitangura ngo bajye kubwira mabuja ngahibeshya byane byose nabeshye ridi.
Nasuri yawe ushaka icyo ukora ariko mvi kintu nakubwiza ukuri. Nyine panga nawe utakoya wapanga utapanga ni hahandi nana kimwe kizava mu rurarugo ugomba kwituruvama. Ushaka waguma hano. None ndakore cyo bamudu franga twande. Bakwishura bakore iki? Yemeye kumpemba. Bakuhembe ayemeye kugwemba sinagoya koreye. Akoze kuri umusazi. Hari abantu bakucyuza umunyu da kagenderaho. Kubera iki se ntago wakoze? Barakoze sibyo byanjye. Wambwira mwaza tukishyuza. Goko mana, bisho turanye bamaze kukumenya. Zambwire nze twishyuze. Kwatumbereye. 1 million wewe ubire. Aba komisioneri barimo baramvanga. Nubu ubu nageze hano kare wana mamagaye rihundi. Aba komisioneri se baje te nibo aho atabye gatabo no mu mata. None zagiye yatabururire njye kwegafata amafaranga nirwe nyabuyera na murena babandi bahora basamye bandira amafaranga bayarangiye. Ngakomeza urare mu binane nakazwa. Busuri kurara. Dekorara saho kanye mugawe muri cyakizo uzuko ntari kandi ma ntago wari rera wowe kugwangayike cyane uri indyarya cyakorane bari kubana n'indyarya noneho na uri indyarya uri indyarya kuri isaso ndi kukuryarya subize gusumva nkubwiza ukuri niba bari abagore bahuye ubuzima bwawe bwarangiye nyine mye nshakira akazi rero ngushakira akazi nkugwana he ubu abantu bafite miliyoni 25 turaho gushaka akazi ko muri ngaje ndugura inzusi wa mukomisioneri erega ari umukomisioneri ndindiri ura wawe se ngiye ufite uwanjye muzima yambwiye ati wowe genda ugume kuri boutique ndaje nkureba ikibazo ngo nta telefone afite uzi umukomisioneri kubwenga yakubwira ko inzu ari buyibone yizewe yambwiye ngo arayifite ngo ngo ndamuha ngo ukitwe ngo ofisite niba ari igikisimbizi ukitwa ngo ofisite Kisita sanibi. Kabi. Mwangira wa mkiri pijabe nubu ifujishwa. Utano ni kakurudi. Haja na amu wasiku chibundu. Mwa mwangiri. Nimbu mjize kinzi hari. Mkira njaura mwagore nje kukwereko. Yadu mwemu. Usko ni aje. Hei. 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 Ngiye mwe wara mfite 25 burara zifite n'umugabo yaramutaye. Eh aya zikora hese. None se rero yimenye. Nako nimwe nane yafite. Nana nshaka gabona ko karangiye. Yakore ndengo ari watewe n'iki kuko nakubuze ndakabwira ngo yewe ngo ndibagirwa anti we. Ni binene kagabwe kagabwe. Kagabwe ari wenda ukamucumuriraho nariho. Ugomba zo kugira ikintu kimwe. Wowe genda hano hari n'umuntu wanjye marindiri yatawe gusankanya icyo ibintu. Yo ninde. Ari umuntu ndindiri ibintu. Ngiye urabizwe na muntu ujyunyanga bwo turahamana. Nambona nawe ndabikora n'akazi kawe. Kuri ndi bakugura n'akazi kawe. Bande za radio wagiye. Ndanze. Kuri ndi wagiye. Ndaho kubita urwo rutuye bashyize. Mu bita mu jambi ngo be mu rugo rusebe. Yeshye nkorewe. Umva, sinze kumva umamagara. Umamagara wabonye inzu. Ko agira ngo impyiko ni yawe natanze, akaba ari njye mahamagara. Ndakari mu gihe kintu uri bwibuke, ushaka inzu irimo ibyumba bine. Ibyumba bibiri byanjye nzajya ndimo naroga, icyo nzajya monosa kandi toilette hafi aho ngaho. Urumva? Menya kandi nge mukuru ndumva mu muryango. Ariko nimenyere kujya mu bihuru. Zajya utaha mu nzu ujye kwiherera mu bihuru. Sibyo ukunda? Kwiherera nk'uko wiherereye mwenye nako. Iyo waruvuwe abanyabingiwe. Nisawa shanda umvase mero kugiye kumpa inkuru zibera hano muri rugo meze bite none se shere wa mukozi nasize we bimeze bite ego kuma uriya we nasanze ari bandira imwe rirenze mita mwirukana oya nuko rero kumenya nta mahirwe yagira abakozi
umba ako akanga kugashaka kuba rakanateza ariko nako kagira muto nyanga utugabuti ayo yo wagira ngo niyo yifite amagambo mfafite imana y'umunwa kabisa uri abarere ako nyine karagerageza kuba kanateza eh nabonye usikira gakundiye nyuma yo kuba amasoko ari hafi ya ntayo umunwa niki ariko uri akariseleze cyane nta muntu wari wese wapfa kwinjira hano uko yiboneye ashobora umuntu atazi cyangwa utamubwiye ngo ari buze hano naguze none byakoreye kwinda umva cyo kuza kuko ni seri kurugo aba umva urumva ko aka kantu ari keza ni urumva ntabwo abona umukozi ukora imirimo yose nk'uko ubishaka ntabwo ntabwo ajya gukora wirukana buri munsi buri munsi ndikumva natekereje ko dushobora gushaka undi mukozi umufasha wenda akamufasha kurera abana ukajya kuri indi mirimo wari kubyumva aho ngaho byakoro byanafasha urumva nawe yo twatunyanga twe n'iki twagabanuka ko yababo nta rundi mufasha ibi byaba byiza pe ndumva ari uko twabigenza rero kuko byibura amasuku urumva yajya ku murongo buri wese nyine yaba afite ibyo yitaho ugasanga nyine ariko nawe ujya ubakurikirana urabona mba hano gakeshe ubu ngubu ngiye kuzajya ibintu byose biba biri umwanya wanjye wo kuruhuka ni hafi ya ntawe woweho none umwanya wawe ni ikibazo n'iyo uri mu rugo ni gukomeza ku kazi nahise ngire nibwo buzima turimo inshingano ziba zabaye nyinshi nawe ujye wihangana ugabanye ku buryo unaruhuka mureka siko wazanarwara uri abantu bajya turangira abakozi wamubwira tukareba ko twashaka uzajya ubafasha wenda twakora ibintu bijya mu buryo se twakongera tugahamagara andi mu ishyirahamwe ryabo nabo bashaka kongera kuduha umwiza mwinshi byashoboka tuje kubaza mbyibutse ubu nshobora kuba mu kanya ntabyibagiwe ndaza kubaza numve ngaho mbasi mpamagarira Claudine nganire nabo ugende urebe abantu ubwire uko akazi gakorwa amabwiriza rero ubwo kuko nasanze buri wese hano abiyobora uko ashaka hanyuma nubona ari ngombwa ko dukomezanya ukagendera kuri ayo mabwiriza tuzakomezanya kandi ubonye bidashoboka wambwira nta kibazo ikintu cya mbere nkeneye ko ubanza kugabanya amagambo dusubize ibyo bakubajije ubaze ibyo ukeneye kubaza ariko utavuze amagambo menshi sibyo sibyo nasonge se barikiriza ngo yego cyangwa oya yego ariko nubwo ufite umutwe ufunze no kubera iki niko warezwe ugomba kubanza kugabanya amagambo icyo ni icya mbere icya kabiri sinzongeye kubona umwanda hano ibe mu nzu bibe hanze sinzongeye kuhasanga umwanda turabyumvikana icya gatatu dufite ibyo byose tujye tuvugana ndeba ariko nibyo binyereka ko turi kumvikana sibyo ujye utekera ku gihe kandi uteke ibiryo muri bumare sinkeneye kongera kubona musesagura uko mwiboneye ibintu birahenda turumvikana ikirenze ibyo byose nabuze amasuku gutekera ku gihe kudasesagura ibiryo nabonye ufite umuco mwiza wo kudafungurira abantu bari bo bose ukavuye bwa hano sibyo komereza icyo cyonyine naragishimiye icyo nisaba hanyuma tugiye gushaka undi muntu wo kugufasha kugira ngo bikomeze kugenda neza urumva ari byo biragoye nyuma y'amabwiriza urumva hari icyo wambwira cyangwa wasaba kuko tujya kujya tugendera ku mategeko n'amabwiriza bitakubahirizwa buri wese agakomeza ise igihe kibazo dufite cya mbere wenda ni uruhushya rwo kujya gusenga ku cyumweru ikindi cya kabiri kuva nagera hano ntabwo nigeze mbona amafaranga bari barambwiye ko nzakurindira
Ndajya nkwibutse ko na amategeko n'amabwiriza bigomba kugira ute kubahirizwa. Ngiye ibintu byanjye bimeze gutya. Sibyo? Ubwo ni saa yine kugeza saa saba. Nta kindi? Keretse ukunda kumva umuntu ukomanga gusa. Ugenda urebe uwo ari we. Hanyuranye. None se sharira. Ubu ni se nari kugaruka mo. Ibi nta kibazo. Gutse ari gukunda. Iyi sera tumaze gukina ni ya 12. Kwini abaza ifu. Gutse ari kukumba. This Derek again.